Karame boss. Ejo hino nkubwire sha. Aho mu cyumba? Mu cyumba se hari kibazo. Naje. Ngaho nawe ndebira. Ubwo nta kibonye? Kuburira se ko adashashe? Nabibonye. Umugore wahanga kwa habagake. Ubwo koko nawe pe nta nubwo wibwiriza ngo umbaza niba nasotse nshashe cyangwa ntashashe? Kuryo ngo mbere ko kubwira ruko ntashye. Nyine nabaganze ko mabuja yashashe. None se urabizi ko uyu munsi igeze habyukira. Ntuzi ko kuva yagendeje ataragaruka. Ngaho rero reba amashoka meza ushyireho. Rekanya rebe hariya. Rebe hariya muri valise hariya. Banza ariko hari sinzi na iyo bayabika. Ariko banza ari hariya hariya mu kabati. Ndayabonye. Aba yanga yasusimba nariyo meza ngiye kuwarenkeraho. Reka ndare kose guhitamo. Ego umaze gusobanuka. Reka nsase nta kibazo. Niko sha. Niko. Ndabonye. Sinzi ikintu mbonye. Yampaye. Hehe se boss. Reka nze ndaje nkwereke. Niko. Kunkoraho se boss. Kunkoraho. Niko. Ipusi yarakuriye. Rafael uyu nkoraho rwose. Oya subiza mbwira ni ipusi yakuriye ni iki? Oya nyine si bisubizi. Reka ndebe ahubwo mbizi se mbizesha. Najyaga numva ba Rugamba Cyprien bavuga ngo mareba atemba aho amaribori. Yampaye. Naho ni kana kuza utemba aho amaribori. Naramubonye agorora ikimero. Boss winkoraho pe winkoraho. Hari icyo bigutwaye se? Oya rwose ntabwo ari byiza. None uri kubabara? Oya ari kuranyera igito. Yewe genda kana kuze we. Baretse no gusasa urabukomeza gusasa. Negera hino. Ubwo se ko mbona utumye nkwicaraho boss. None se ubwo biro byawe koko biramvuna. Kose koko ni byiza ra. Naye ntacyo biregana kubwira ngo nyisanzuraho. Uzubushize ntiwa mbari imbere yanjye abonye hari ikibazo cyabaye. Ntacyo nyine ntacyo ubwo ngo. Ngaho rero shyira umutima hamwe tuganire neza. Niko. Ndakumva. Sha kumbona ufite amata ku meza. Ahubwo se kuri gutuma nambara ubusara. None se hari uri bukubone ko turi mu cyumba ko yarahegetseho. Ubu se ndeke kuvuga ko ufite amata ku meza kandi afite. Dore rero atako wagira ngo ratemba amazi. Kanako. Ndakumva. Sha ufite icyo kwirata. Kabisa. Niko kanako. Ndakumva. Ndeko nshatse najya nkwite na marebe cyane ko nabonye ufite amaribori. Nako niko mare. Karame. Dore kibero dore kibero. Ariko arahirwa amaboko yanjye ari kugikoraho niyo ari kubyumva neza. Ubwo se nibyo bose. Cyane wese ubu ntabwo uri kubibona. Ndabibona. Urabibona ko naguwe neza. Niko. Ahubwo reka kirimo n'akazi kigake kamfashe kuganira nawe. Noneho twisanzuye kurushaho. Nese ko mbona unjyana utanshyira hasi. None wagira ngo njye gushyiramo umuziki ngo usige wicaye wenyine. Oya reka nta kibazo ku biro byawe sinakubwiye ko kuguterura. Ubundi se uheruka guterurwa ryari? Wasanzwe uheruka guterurwa kera mama wawe akiguheka. Urumva guterurwa se atari byiza? Yewe ni byiza pe. Oya ni umunyenga. Ahubwo rero ni ukunshimira. Gusa ibyo ni ibiki noneho ushaka gukora boss? Ibiki? Ko mbona urimo ushaka kundyamaho. Kukuryamaho. Cyangwa ubari nawe undyamaho. Hari ikibazo se? Oya boss. Ikibazo ni ukukuryamaho. Boss ni ibiki koko ushaka ko dukora? Ariko se nawe uri n'umwana. Kandako. Oya mu cyumba cya mabuja koko. Oya ariko oya rwose oya. Ntabwo twabikorera aha ngaha. Mbasi rero nyegera umpakabizu. Uzi ko Cynthia wa mwana yatwumva? Ntacyo ubyo ndacyumva. Ngaho rero nyegera umpakabizu yenda ibindi by'umuntu yaba twanabipanga. Konyine ariko. Nta kibazo. Ego sha uyakomereza mpana kandi. Nzakaguha n'ikindi gihe rwose. Urakanyemereye.
Ego sha ese wundi wahagurutse tukabyina na kakaririmbo ubwo mbona n'agashati kawe noneho katavoka nishifona nyeka ko byibuze umuntu yabyina kakaririmbo neza nayo matako yabo nyegereye sha none se kanuko karambos nawe nturi umwana none ubwo boss rwose atari hano atari hano urabyemera ariko usha ubanza niwe warankunze nise muri abantu beza rwose boss usukuntu nasaga nakore wahe cyane nagukundiye uciye akenge kandi uzi icyo gukora ubwo rero ni ryari naza ryama mu gituza cyawe boss nyine ubwo simbizi mwese mabuje urumva koko atabimenya